Bibwiraga ko bagiye kubageraho ubutware, ariko biza guhinduka ku bw'itegeko ry'ijuru. Abayuda bagira ubutware ku banzi babo. Bivuze iki, inshuti yanjye? Ntabwo bizemera, ntabwo bizakunda. Ijuru ryararebye risanga ibyakugezeho ubutwari hari aho byakuvuniye, risanga ibyakugezeho ubutwari hari aho byagutsikamiye. Niyo mpamvu minisiteri y'ijuru, niyo mpamvu urukiko rw'ijuru rwirahiriye rukakubwira ngo uhereye none ibintu birahindutse. Ibyakugiragaho ubutware, ibyakuyoboraga, ibyashaka kukwica ntabwo bikikwishe. Itegeko ry'ijuru riranzuye aka kanya, itegeko ry'ijuru riranzuye uyu munsi, itegeko ry'ijuru riranzuye iyi saha. Ntabwo bizahama, imigambi yabo ntabwo izahama, ntabwo izagukurikirana. Bizakugendaho ariko ntibizakwica. Ibihe bizagutega ariko ubiyobora niwe uzabikurindamo. Ibihe bizakunaniza ariko ubiyoboye niwe uzabigukiza. Amaboko y'abantu yaraguhagurukiye, ni Uwiteka wenyine uyagukijije. Turashimira Imana ivuganye nanjye ikakubwira yuko ibyari bikwasamiye bitakikubanye ukundi. Imana ishimwe, Imana ishimwe.